yahise ateza cyamunara. Ni baravuga ati ngiyewe ndagera ariko ngaruzi biri ngombwa biri hafi. Materana nagwatirije atanga 30,000 barayinsubiza. Bona na kuvureri byose barabinsubije. Yishyuye ibishoboka. Ariko ebana isomo byagusigiye nko kuba nk'umuntu w'umustari ufanwa abona kuruna na TV bwonyine commentaire tugenda tubona ni nyinshi bavuga ati yaka tugarure yaka ntibajye bakurambirwa urumva nko kumva hajemo gatotsi nkako nkako wa mustari wacu bagaragaje hasi ya mwimura ikoresho yabimaze nirihe somo bigusigiye nko kuba usa nutangiye kugora abantu bo icyo ndavuga cyo gusora abona ngiye mabuja yaragiye bitewe na capresio niki n'umujinya kumva ko mabuja yaranshize yaransize akantu kakajinya kajyamo navuga ati bana kize no kusuka n'ubundi nzaba hukomba ariko ndashimira excellence ibikoresho bya ngombwa cyane bikenerwa. Kandi ratimu mu bantu bari bayifitemo ingufu ndimbati yararimo urumva rero kumva ko ndimbati yaramaze kuyivamo urumva itimu ishora gucika imege no mu kipurese n'indi kipe n'ikipe y'umupira w'amaguru biba bakwemwe umukinnyi wari ufitemo ingufu itimu byanga bikunze icika imege na muraro bwayiragabanye rese aka abavuga ko babigereranya no kuba nawe ubwawe Asia yarafashe urugendo akaba arimo kugenda akaba mbese urabona iyi wari muri timu ya Asia ariko we asa n'ucomotsa asa n'uwegera uhandeho gatoya ko bavuga ko nawe ashobora ko hari icyuho ugiye kugaragaza kuri wowe wowe ubyonga wabo wabasubiza ngo iki bano kuvuga mabuja we yarabisobanuye yaravuze yuko iri filime Gatarina itimu ukuntu timu twari dufitanyije uburyo twakinaga filime Gatarina yavuze yuko akigera state yamaze gufatisha neza Gatarina n'ubundi zakomeza guca n'ubundi azaba ari yari muri Amerika ariko groupe dukorera hano wari state kandi nawe azajya shootinga muri Amerika natwe dushootingira ariko urumva natwe ubwacu turababaye ko byonyine by'umwihariko kubura bosi wacu none twebwe si n'umuntu wabaga mu team usanzwe ni mabuja niwe waduhembaga niwe waduteraga kuraje kuko filime niye urumva ko turababaye ntabwo tukabura kubabara uriya yari umuyobozi wacu kwanza by'umwihariko nkanjye njyewe nabagiwe mu rugo nari meze nk'umwana we cyangwa usinga musaza we abandi basiga bagashutinga akabahemba bagataha ariko njye yamembaga nkanabiwe mu rugo nkarya kubyariyeho nagira ikibazo akakimenya narwara akamvuza urumva ko by'umwihariko njyewe ndababaye cyane kabisa amakuru cyangwa igihuha yaba yarasohotse mu minsi yashize avuga ko agiye kurira indege kandi ubukwe bwe buzabera online ariko twarategereje ntabwo turabona igitangazamakuru cyasohoye ubukwe bwa Asia na Instagram yo ntabwo twabona yayipostinze se tubifate nka content yateguwe cyangwa ari content kuko nge twabanaga hano ubungubu yagiye ejo bundi avuye hano rebero ari wa bukavuga n'ibintu byose igisigaye gusana ukurira indege na turira uyu munsi nimugoroba azurira kwa mbere nimugoroba ntabwo ari content mabuja yerekeje state asanze umugabo kandi ubukwe buzabera USA kuri uyu munsi ni kwa mbere ubukwe buzaba kuko bamufatiye mu kuri online ariko ubu ngubu basanze umugabo ubukwe buzabera USA abarimo guca ibihuha bavuga ko se YouTube channel yayo igusigiye wabivuga iki urabona kuko watweretse ibikoresho hasi yaguhaye birimo byinshi cyane matera buri kimwe cyose umusore akenera muri ghetto byose yarabimaye ibikoresho yarabimaye
uretse ko nanjye nazanye bwa bugegera bwanjye ngenda njya mu duke duke ehose ndashimira ese uko matera nayo nayigwatirije ahantu amafaranga y'icupa ariko ndashima excellence baje amafaranga babahane babahane ikirenga nariye excellence barayatanga nshimira mani bwo matera yayigaruje n'ibikoresho bisi by'ibanze nari nagwatirije kubera gacupa byose ibura yabigaruje ubundi muri geto meze neza kabisa bo urabona ko icyo kiganiro ntago extra jeri yagitangaza urumva nti nkuri tangaje na abantu barabizaza ko ngunda gacupa ariko byo sinzi niba baramubonye yaje kundeba abantu bamuhaye amakuru nyina abantu babaturanye baravuga ati yaka ibintu byose si yamugiye yahise ateza cyamunara baravuga ati ngiyewe ndagera ariko ngaruzi biri ngombwa biri hafi matera nayo nagwatirije atangiye 130 barayinsubiza bona na kuvureri byose barabinsubije yishyuye ibishoboka ariko ebana isomo byagusigiye nko kuba nk'umuntu w'umustari ufanwa abona Kuruna na TV bwonyine commentaire tugenda tubona ni nyinshi bavuga ati yaka tugarure yaka ntibaje bakurambirwa urumva nko kumva hajemo gatotsi nkako nkako wa monster wacu bagaragaje hasi ya mwimura ibikoresho yabimaze nirihe somo bigusigiye nko kuwa usa nutangiye kugora abantu bo icyo navuga cyo gusora abona ngiye mabuja yaragiye bitewe na capression n'iki n'umujinya kumva ko mabuja yaranshize yaransize akantu kakajinya kajyamo navuga ati bana kize no kusuku n'ubundi nzaba wukombaye ariko ndashimira excellence ibikoresho bya ngombwa cyane bikenerwa muri geto excellence babigaruje reka tubashimire mani urumva ko ni igikorwa gikomeye yakoze urumva yatangiye ya content imeze ngiya yago nawe reka dusabe ngo imana isubize aho yavanye babuja mbabare rwose bya ngombwa byagarutse kandi nabo bizongera kumbaho karagahinda n'umujinya n'iki kumubo mabuja ransize mitamira nk'umuntu wihebye tamfata ibyemezo bidasanzwe bo mu kiganiro cyo hashize wacishije interview uvuga ko kuva uyu munsi Asia akwimuriyeho ari nawe umunsi tazongera kuva kuri rezo ariko uyu munsi nta muntu kiguhamagara ngo fone yawe iboneke bo muri iminsi nyine telefone iriho rwose yaba abashutingi runaka aba interview runaka yaba ari ufite filime wenda akaba ikeneye ko nakina muri amukinira mu scene nk'ebyiri nangwa eshatu ngiye ndi stand by rwose bamamagara wari wese naza ngashutinga kabisa akama duke twange nkikomereza duke twawe ukikomereza Sharero, dore matrice ngiye. Iyi rwose nzayikwirwaho n'amashuka mu kanya ngiye kuyazana. Cyakora ikintu ndi kubura mwana sha ni baga sha. Mundemere kabisa. Kimwe ndo nayitanye mu karito. Sha. Ubu ngubu rwose ni controle fiscale n'umwe materera na remeye.